Ariko abasore bose duhananye gahunda bose barantinza, bakaguma banyanitse. Nshobora kuba nkina n'ikipe ntazi nkanitahira. Uko byatangiye. Chérie. Nasi ko watinze uri? Uzi ko nashyitse ahantu twaraye tuvuganiye, nahashyitse rwose nakubuze. None se uri? Sha ngiye kugenda nyine, nusanga ndahari wihangane. Ariko chérie rwose nawe ntukajye unsetsa, ubwo si byo ubikurahe? Okay, ngaho ngwino. Ngwino nta kibazo. Nzaniye akantu. Ah, chérie ngaho ngwino nkarebe rero. Ngaho ngwino. Si uyu musore ntabwo yaba ari kumbeshya? Kanitahire, nshobora kuguma numiye hano ugasanga namubuze, se naba ndi mu biki? Reka ntaye. Chérie, wahageze? Chérie bite? None se ko mwawutinze? Hari akantu ahandi muntu. None se wari gukora ibiki? Nari nagiye muri Zambia. Muri Zambia? Se none se chérie, ko nzi neza yaho bigorana kuyabona, wari uri muri Zambia? Wapi, hari akantu ahandi muntu ngenda nakora. Amarezo ntabwo yari yagoranye. Meze ute? Meze neza, nta kibazo. Chérie, uzi ko watinze nawe ngiye kugenda. Natinze nyine, ni ku mpamvu natinze. Nari natinze indege nyine, naragiye ihura n'ibibazo mu nzira. Ariko chérie, hari akantu wanyemerera unzanira, nawe ntabwo nkaruzi. Akantu? Chérie, none se ko nyine nari ndimo ndihuta, wakanganya nkaza kukagura. Ariko chérie, twakundanye nayobye, ntabwo njye nakundana n'umusore wakenyeje imikandara. Okay, sawa, bye. Chérie, ni uko ugiye? Umeze neza ntabwo turi mwiza bwa data. Uko kwirema nyine k'umuntu. Reka da, si ko kuva navuka ni ubwa mbere mbonye umwana mwiza nkawe tu. Man, ibyo ni ibisanzwe, reka nkomeze, hari umuryango None uneze. sister, bisa ugenda se? Ndaje, ndaje. Ewe sister, na shene nanagukunze bya danje. Njyewe? Eh. Hafi man, ntabwo njya nkundana. Yego se, yego coach, sister nawe urantunga iki? Eh, yego coach, phone yanjye jewe wallahi mana wi. Uriya musista se niwe unyomokije badi? Ah, uriya musista ni mwiza ariko ntabwo yabinkora mana. Eh, uriya musista ntabwo none se basi se hari nicaye naba nayisize na? Ah, ariko ni uriya musista tu, ni uriya musista. Mana we. Esha, noneho imihanda noneho nagiye sha. Kera hose noneho mbonye umusista unkuyemo. Mana we. Yewe sha, ngiye ku kazi, uranyihanganira. Eh, iwe. Uracyari hano se? Kuki marine ntabwo ku mihanda? Sister, umva man, mbabara gutura ikibazo cyawe, sibyo? Ntabwo ndi igitifu man. Sister, nanone se urabinkoze basi? Ariko Uriya nimba musista arankoze, ukiri man. ahantu twahurira nta kibazo. Nari nkubwiye ngo ngiye mu kazi, nimba wenda wansanga ahandi twavuganye mu nzira waza tugahura. Eh. Ya mafaranga ahubwo chérie, se sinayataye we? Ntwaye make ariko ntabwo wabura gusanga, ntabwo wabura n'ayo mayinite rwose. Okay, nganyaruka ndagiye, mbaye hari igihe boss yaza kumpamagara asanga ndahari. Ngaho ngwino nta kibazo, ngwino. Ariko chérie, ko yatinzera? Meze bite? Shameze neza pe. Amahoro kabisa. Iminsi myinshi. Sha nanjye pe. Mbese wari umeze neza ariko? Yego. Eh. Meze. Meze neza, nuko amaso gusa aba ndya, ariko nta kindi kibazo. Ndabona wiyambariye akagofero. Nyine kubera umusatsi mubi, niyo mpamvu mba nkora. Shani keza. Bagatuma Wakambaraho. banseka. Wakambaraho pe. Sha, kari keza. Ariko se ko mbona umusatsi wawe uba usa nabi? Wajya ugerageza ukanakoreshamo nyine, ukajya kuwukoresha neza, ukaba umukobwa nyine uri ready. Chéri, nta mafaranga mba mfite. Si umusatsi nk'uyu nguyu. Sha, urabona iyi misatsi, icyakora ndaguha amafaranga ugiye gukoresha tu. Ndaguhereza ku mafaranga kabisa ugiye gukoresha kabisa. Ebana, sha, ko se ubu ngubu nawe ujye kwishyirishaho inzara? Ariko chéri, ntabwo inzara zanjye zisa nabi cyane. Oya, ndanaguha n'aya ngaya nawe ujye gushyirishaho. Ah, shaka kuva mu gitondo nakora ku mafaranga rwose, ubu ubu Si abasore benshi nakundanye nabo rwose mbwa. Shakira n'andi mwana. Ako chéri, Cy'amafaranga se kandi ntabwo mpamya ari ko ari ntinda ku mugeni yewe. Yego. Ebana, genda guha kabisa. Ujye ukoresha umusatsi, ukoresha inzara fresh. Ebana. Ko mbona Kabisa. amafaranga umpaye yose se arenze ibintu ndi bukoreshe? Gusa byo nyine uguriye ranja ukoreshe tu. Yewe, ariko nta n'ikibazo. Mufashije mbanze mbari. Sha, ntari bito. Ko ntacyo uzamburana shahu. Sha, ntacyo uzamburana kabisa. Sha, ntacyo uzamburana. Okay, noneho murakoze. Sha, ntari bito. Okay, dusohokane ahantu hatoya, nari nshaka ko twicara ndebe ko hari ikintu. Nure banjye twibye man. Wayitwereka sha. Man, icyo wanyereka njye twiba se wamenye yishakira he man? Ko bisa kose turayasanga kuri hoteli. Sha, ntayo wapfa kubona pe. Chéri, hano hantu nsohokanye ndi kubona hatuje rwose. Sha, nyine haratuje tu. Yego chéri, urangurira gake. Sha, urebye tu, urebye hano nta cyabura tu, nta cyabura hano. Okay, reka mpamagare serveur aze adufashe. Kampamagare serveur aze hano, chéri. Sha, muhamagara, nari mfite n'imyota kabisa. We kado. Yes sir. Se ntabwo y'abakiriya bageze aha ngaha mu bitabo? Okay, nabitabye ariko nta kibazo. None bose tubafashe iki? Bavuga ko nyazi umuntu akaba anywa. Okay, konyagi. Okay, nta kibazo. Ugiye ubona Mwebwe munywa, mwebwe munywa iki? Acting wine. Okay, nta kibazo, kambazana. Gira courage, gira courage. Sha chéri. Karame. Ndabona bano uno mutipe ari gutinda, reka mbe nguhaye n'amafaranga, ntari buraza kwishyura ntari. Man, dore wa mujura man. Wa mujura cyangwa Bimeze bite man? Bimeze bite? Hasi. Bimeze bite sha? Ko mbona mwamfashe man, none se nuko mwamfashe man? Kuramo, Mujene mukareba. Umva twumvikane, ntabwo watwara akantu kamwe. Ubu koko ndebera nsigaye gutyo man, barabijyanye kandi na wa mukobwa yagiye man, undebe mana we. Ariko ntari bisha buriya, ntari bikabiri, buriya arabyimenyera. None nanjye nkwereke ibyo nkora se. Umva nkwereke ibyo nkora. Umva man, ubona ufite isoni, gira kandi yize. Gira cyane yize. Twagize action. Cyangwa ntabikore.